ariko nda reka mvuge na kandi kantu kari gatangaje muri ayo masomo yange yo muri primaire urumva nyine nigaga muri catholique iwacu ari abadive noneho abandi bana bapanga gahunda wenda nko ku isabato cyangwa bagira ikindi kintu bavuga cyo kizaba ku isabato bakavuga ngo bizaba kwa gatandatu njewe nkaba ntashobora kuvuga kwa gatandatu numvaga ari nko gushira isoni gusuzugura imana kuvuga ngo kwa gatandatu ku isabato ngo ni kwa gatandatu actually akana Yesu karira saa sita mama yambwiye ko navutse nyuma y'isaha urumva ni saa saba akana Yesu kamaze kurira bivuze ngo ababye bo muri karitsiye ba mu gihe cyo guserebura akana Yesu nyuma yaho baje guserebura njyewe ko nari navutse bigatuma numva Kristo ari inshuti yanjye cyane Inshuti bakundwa bakurikiye Blessed Hope Ministry turabasuhuje. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro icyo Imana yankoreye. Kuri mikrofone muri kumwe na Ishimwe Jose nk'uko mumenyere tuba dufite umutumirwa w'umunsi. Uyu munsi rero twakiriye umukobwa mwiza. Turaza kuganira byiza, turaza kuganira byimbitse, araza kudusharinga bimwe mu by'Imana yamukoreye. Nk'uko musanzwe mumenyere ikiganiro kinyura kuri Best Hope Message. Wowe utarakanda subscribe, yikande, sharinga, ndetse muna commenting ibyo twahindura ndetse na innovation twashyiramo. Urakaza neza kuri Blessed Top Message. Murakoze cyane. By'umwihariko urakaza neza mu kiganiro ikimana yankoreye. Murakoze nanone. Ya, ugiye gutangira rero wibwira abadukurikiye. Murakoze nitwa Uwaje Neza Mbangutse Ellen Olive. Ndo umunyamakuru. Ya, ndo umunyamakuru kibambe Info Network ni kinyamakuru kivuga ibijyanye n'iyobokamana ryagutse. Ikindi ndo umukristo. Murakoze. Nshimye Imana cyane ubwo nsanze ari umukristo. Ugiye kudusengera tubone gutangira. Hari ikibazo? Okay. Mureke dusenge. Turagushimye Uwiteka Mana yacu, tugushimiye kudukunda, tugushimiye ko wadukunze kera ukaduha Kristo ku bwacu, n'ukuri izina rya nirihabwa icyubahiro, wadutije ubuzima, watugirira icyizere, uduha amahirwe yo kugeza kuri uyu munsi, tuje muri iki kiganiro, turakwinginze Nyagasani kugira ngo umanukire kubana natwe, warabidusezeraniye, uravuga ngo aho ababiri cyangwa batatu bateraniye, uzaza ube hagati muri bo. Natwe rero turakwinze ngo umanukire kubana natwe uduhe imyitwarire ikwiriye turinde kukugayisha mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Urakoze cyane. Watubwiye ko witwa? Waje Neza Mbangutse Ellen Olive. Ellen Olive. Turaje dukoresha twebwe Ellen. Hari ikibazo? Ntacyo bitwaye. Ugiye rero kudusangiza muri rusange ese Ellen ni muntu ki? Bishobora kuba biri bungore kuko nanjye ndacyikoreraho ubushakashatsi sindisobanukirwa neza ndacyari mugari nanjye ubwanjye ntago nari nimenya ariko Ellen ni umukobwa w'umukristo nk'uko nabwenda umunyamakuru n'izitangazamakuru muri kaminuza ikindi se nababwira ni iki nibyo ngibyo ibindi ndacyishakisha nzamenya uko nzageraho nisobanukirwa hari ari ibiganiro njya mbona byinshi bakunda kuvuga ngo ngiwe ngo narisobanukiwe ngo ntangiye kwisobanukirwa nge rero ndakijije sindisobanukirwa neza ariko amaherezo urugendo rwa buri munsi umuntu agenda yidekuvura akamenya uwo ari we se burya nshobora kuba ibi bintu nabishobora kubikora nshobora kuba ibi bintu mbikunda ko narabimenya nshobora kuba
ibintu nk'ibyo ngibyo. Se Elene, ikintu cy'ubunyamakuru cyaje gute? Uri kutubwira ngo urakiyiga ariko ushobora kuba warimenye kera ahubwo. Ndi kubona ari ibintu byawe n'uburyo uri kuvuga bigaragara ko uri professional, uri umuntu usanzwe ubimenyereye. Byaje gute kugira ngo uvuge ati ngiye gukora iyi kariyeri ndetse nanabyigire, uvuge tujye ku ishuri nurangize nabikoremo n'akazi, byaje gute? Ubundi kuva kera nkiri mutoya, wenda abantu banzi nakuriye hafi barabizi, nakuze nkunda kubaza utubazo twinshi, mbafite amatsiko yo kumenya utuntu twinshi. Ese kubera iki? Ndabyibuka nkiri muto abantu bazaga kudusura, nakundaga no kumva inkuru cyane. Abantu bazaga kudusura mu rugo, uwabaga atazi indirimbo yagombaga kuncira umugani, utazi umugani yagombaga kunyigisha indirimbo. Uri bugere mu rugo nyina kahatinda, nuko nguko byabaga bimeze. Ntiyancikaga, nk'ubu mfite indirimbo nyinshi na nisa nkibuka nkabanzi ngo ni umuntu runaka wanyigishije gutyo, n'imigani nuko nguko. Urumva rero kuva kera nari nifitemo icyo kintu cyo gutega amatwi no kubaza ibibazo. Numvaga mfite amatsiko, ese byagenze bite? Binkuriramo rero na nisa mporana amatsiko, banumva nkeneye kumenya. Rero icyo nicyo cyanteye gufata umwanzuro wo kwiga itangazamakuru, kuko numvaga nzaba mbonye uburyo noneho mbyemerewe kubaza. Nkawe Joshua nkaba nshobora kukubaza nti se kubera iki wambaye umupira usa gutya, cyangwa nkabikubaza. Nuko nguko rero igitekerezo cyo kwiga itangazamakuru cyanjemo, numvaga ari ibintu bindimo. Elena, tubwiye kuri umukristo, tubwire rero usengera he? Ese uri umukristo w'irihe dini? Tubwire tuganire. Ntabwo ari kenshi cyane nkunda kubwira abantu ahantu nsengera, kuko usanga izi limite z'amadini bituma tumera nk'aho ducitsemo ibice, niko navuga. Ugasanga niba usanze tudahuje idini bitumye utanyiyumvamo, ariko ndi umukristo wagutse. Waba uri umurokore turavugana, waba uri umutemwe de Jehova turaganira cyane. Mfite n'inshuti zanjye z'abatemwe de Jehova, reka mbasuhuze nahanga kuri mikro, ndetse n'abandi bakristo b'ingeri zitandukanye. Ariko njyewe idini mbarizwamo ni itorero ry'abadivantiste mu munsi wa karindwi, aho ngaho niho nsengera. Ikiganiro ni icyo Imana yankoreye, ndumva turi bujyane ibihe byiza. Yego, uravuze uti ntago bijya bimbera byiza kuvuga aho nsengera by'umwihariko, ariko uri umukristo wabitubwiye. Tugiye kuganira rero ku cyo Imana yagukoreye mu rugendo rwawe rwa Gikristo. Uri umusore ngira ngo biragaragara ukiri mutoya, ariko nubwo ukiri muto ariko hari icyo Imana yagukoreye by'umwihariko utakibagirwa. Gishobora kuba ari kimwe, Imana idukora ibintu byinshi mu buzima bwacu bwa buri munsi. Reka duhere inyuma, ukiri umwana muto, utubwiye ukiri umwana muto, wari umwana ukunda kumva, ukunda kubaza utubazo. Tujye ku ruhande rw'ubukristo sasa. Ikintu cy'ubukristo ugitangira kucyumva amatwi yawe acyumvise ryari? Kuva ngo mujye gusenga cyangwa se ukabona iwanyu bari gusenga ukumva bari kuvuga umugabo witwa Yesu, wabyumvise ryari? Ese ukibyumva nta tubazo wigeze ubibaza nk'uko wabazaga mu bindi bisanzwe? Urabyumva nyine, utubazo ntitwabura, utubazo twabana tuba tunasekeje cyane. Ngiye rero nari n'igitangaza, nari mfite ibibazo byinshi nk'uko nabibabwiye. Nisanze mu itorero ry'abakristu abadivantiste munsi wa karindwi, niho navukiye. Nakuze niga kubaha Imana, nkagira n'ababyeyi bafite ukuntu bameze uku nguku, umubyeyi uguhozaho ijisho. Ese uribuka kuri umukristo, ku buryo niyo wakoraga amakosa
ukayakorana n'abandi bana yakwibutsaga kuri umukristo kandi uri umudivantiste ugomba kugira uko witwara gutandukanye n'uko abandi so rero byatumye numva ngomba gukura ntandukanye n'abandi bana ntashobora kugendera mu kigari cy'abandi bana numvaga ntandukanye of course bitewe nyene n'inyigisho z'ababyeyi banje rero ikintu wenda gitangaje niga muri primaire nayitangiriye ku kigo cy'abakatolike urabyumva ndu modivantiste niga ku kigo cy'abakatolike noneho bakatwigisha byo gupfa kwa Yesu kuvuka bakatwigisha muri primaire nyina ho nigaga bakatubwira ukuntu Yesu yavutse kuri Noheli none nanjye nkajya numva hari sano mfitanye cyane na Yesu kuko nanjye mvuga kuri Christmas uri Noheli witwa bari kukwita Noheli urumva maze kumenya ko navutse kuri Christmas ntangira kubaza ababyeyi banjye kuki mutanyise Noela kuki mutanyise wenda amazina agaragaza ko nanjye navukanye na Yesu kubera iki mutabinyize barangira ati rero twebwe abadivantisti iri atariki nago twemera ko ariyo Yesu yavutseho niyo mpamvu tutakwise Noela byakira gutyo ariko nkajya numva Yesu ni nka grand frère actually akana Yesu karira saa sita mama yambwiye ko navutse nyuma y'isaha urumva ni saa saba akana Yesu kamaze kurira bivuze ngo ababyeyi bo muri karitsiye ba mu gihe cyo guserebura kana Yesu nyuma yaho baje guserebura njyewe ko nari navutse bigatuma numva Kristo ari inshuti yanjye cyane nkura numva ko ari umuvandimwe wanjye ndetse nkajya numva nshobora kudapfa ndamutse nanapfuye nazuka nkawe kuko ni umuvandimwe wanjye uko nkuko niko niyumvaga nyine muri icyo gihe cy'ubuto bwanjye uko niko nafataga Kristo ikindi nakuze ababyeyi bajye batwigisha gusenga ndabyibuka buri mwana yararanaga isomo ninjoro ari bubyuke avuga mu gitondo mu murinzi wo mu ruturuturu umurinzi abatazi umurinzi usobanurira abantu utazi umurinzi wo mu ruturuturu ni iki umurinzi wo mu ruturuturu wenda kubatabizi ariko abadivantiste bose barawuzi umurinzi wo mu ruturuturu na materaniro ya mu gitondo rero twebwe twakoreraga mu muryango n'ababyeyi bakatwigisha ko tugomba kwiga ijambo ry'Imana urumva tugasoma na Bibiliya ukabyuka njya mbyibuka nari mfite isomo nafashe mu mutwe rya Zaburi igice cya mbere rira ribigaragaza ngo hahirwe umuntu udakurikiza imigambi y'ababi ntagare mu nzira y'abanyabyaha ntishane n'abakobanyi nari nararifashe ku buryo niyo nabaga ntafashe irindi somo rindi mu gitondo bakantungura n'iryo somo navugaga wari inshakura ari umunyabwenge none se Hélène nika ko icyo kintu se kuba unakirizirikana iryo somo kiryibuka nkeka ko ari ikintu gikomeye Imana yakoze nubwo yabinyujije mu babyeyi bawe nk'uburere bahaga umwana wabo ariko nkeka ko gishobora kuba ari ikintu cyakugiriye akamaro cyangiriye akamaro cyane kuko nk'iyo twicaye urabizi urubyiruko akenshi rw'abakobwa iyo mwicaye mu kigroupe ntihabura topic ivuga ku muntu runaka kandi mu by'ukuri njye naje gukora analyse nsanga ubwo buryo ari ubukobanyi kavuga ku muntu runaka waramubonye kunejo yaje ibipesi by'ishati bisumbana uriya nawe ibiki n'ibiki biki n'ibiki rero iyo nibutse iryo somo numva ko aho hantu nibyo biganiro ntakwiriye kubibonekamo numva ko ndahantu ntakwiriye kuba ndi rero byaramfashije cyane na nisabira cyamfasha ijambo ry'Imana nago rijya riba expire igihe cyose rihora ririshyashya niyo mfashe bibira nkarisoma numva hari akandi kantu gashyashya nungutse ku bumenyi nari ndifiteho Eleanor kiri kutubwira amateka yawe kera y'ubukristo ese umenye imyizere y'abakatolike abana mwiganaga
uraje mu rugo bakwigishije ibi barakubwiye bati Yesu ntago yavutse kuri ya tariki burya waje kumenya ubwenge ryari cyangwa se waje kubisobanukirwa ryari urumva iyo yigisha umwana ahozaho amwibutsa nanjye bakomeje kujya banyibutsa banyigisha ariko nda reka mvuge nakandi kantu kari gatangaje muri ayo masomo yanjye yo muri primaire urumva nyine nigaga muri catholique iwacu ari abadive noneho abandi bana bapanga gahunda wenda nko ku isabato cyangwa bagira ikindi kintu bavuga cyo kizaba ku isabato bakavuga ngo bizaba kwa gatandatu njewe nkaba ntashobora kuvuga kwa gatandatu numvaga ari nko gushira isoni gusuzugura Imana kuvuga ngo kwa gatandatu ku isabato ngo ni kwa gatandatu nkumva nyine ni ibintu ntashobora guturutsa mu kanwa ngo mvuge ngo ku isabato ngo ni kwa gatandatu niyo byanshikaga gatoya nitaga numva nkoze ikintu kibi nkihana mutima mana umbabarire umunsi wawe wera ndawupfobeje ni ku isabato nyine nkumva sinshobora kubyitiranya no kwa gatandatu ya ubukristo bwanjye nyine bwarakomeje ariko urumva iyo uri umwana uri mu mujyo w'ababyeyi ibyo wakwigishije nibyo ufata utarabasha gukora analyse y'ibyawe urumva banyigishaga kristo nkumva ko ni inshuti yanjye nibyo muri teori bambwiraga nyine nkumva Yesu ni inshuti yanjye nago yampemukira Yesu azajya amfasha yarampfiriye afite urukundo nkabifata teorikma ariko maze gukura naje gusobanukirwa noneho neza na Yesu naje gusobanukirwa ko Yesu ari inshuti yanjye birenze nuko nabyigishijwe kuko nagiye mpura nawe noneho ndamufacing Ellen urakuze ukuza ababyeyi bagutoza imico ya Kristo bakubwira Yesu uvuye primaire ugeze secondaire urabizi duhurirayo na byinshi cyane cyane iyo bigeze ku bakobwa urage sinzi niba ari interne waza kubitubwira ariko iyo uvuye mu rugo byanze bikunze wazinduka gusenga gutyo biba byarahindutse wowe uri buzindukire muri etide ese ubuzima bwawe bwa Gikristo niho wahise ubushyira hasi kibwo wewe byitwayemo gute ugeze secondaire gerageza ubyibuke geze secondaire rero ni ibindi nageze muri secondaire nkimara kumenya ko ngiye kwiga muri interna n'ikigo nkizi ngiye kwigiraho nangiye kujya kwiga ku kigo abantu bavugaga ngo ni ikigo kibirara batangira no kuza kubwira umubyeyi wanjye papa umwana ugiye kujyana hariya azangirika iki n'iki papa aranyica zarambwiye ati rero Ellen hari ahantu ugiye kwiga ni mu birara nanjye ndabizi ariko nuhitamo kubikirara uzabikirara ariko nuhitamo kuba umwana w'Imana uzakomeza umwana w'Imana ntuzigera unamenya ko haba nibirara ayo magambo sinjya nyibagirwa kubera ko nayasubiriwemo n'abantu barenze umwe urumva umubyeyi wanjye yarabimbwiye nza no guhura n'undi muntu wahigaga ubu ngubu yabaye mu papa arabinsobanura ati hano habibirara ariko numenyana n'ibyo birara uzabikirara ariko niwisunga abana bazima na uzaruko kube umuntu muzima ntuzanamenya ku kigo hari abantu bibirara babamo ibyo bintu rero narabikoze ngeze ku kigo mpita njya muri kora naje ku kigo nkererewemo gato kuko nahageze ari bamaze nk'ibyumweru bibiri abandi biga mpagera ari kwa gatatu kwa gatanu muri vendredi soir gutangira isabato nararirimbye ni ukuvuga ngo naraje mpita nihuza n'abana baririmba abana basenga numva nandi kuzirikana impanuro bampaye kugira ngo ntazisanga hahandi rero nagezemo wa murongo wo gusenga ndawukomeza ndagerageza nyine bwo gufashwa n'Imana muri secondaire ntabwo biba byoroshye haba hari ibishuko byinshi ufite iby'ubura byinshi ku buryo nushaka kugukoresha yagukoresha ariko Imana yarambungabunze inshyira mu gikundi cy'abana b'abakristo nkomezanya nawe
Hélène ugiye kutubwiza ukuri wabishoboye ute impamvu nkubaje gutya nuko bishoboka ko hari umwana umeze nkawe ubu ngubo wagiye secondaire urumeze nkawe icyo gihe umwana w'umukristo ariko wenda agiye kwiga ku kigo kiriho ibirara nkuko uri kubivuga sibyo hari ukuntu tuvuga ibintu tubice hejuru gutyo ariko yagera muri real life akabona ntaga ari bya bindi uragiye turabizi kwese twize secondaire ugeze mu wa mbere umwana bakira umukristo ajya muri korali asenga ariko iyo ugeze nko mu wa gatatu utangira kwigira nkaho uri mukuru abyumva kuko abaruru babaraje gatangira kwambara ibigezweho ubona rukuni ikigo kibahe ni forme zigera ku birenge n'ibiki byose ehe ukaba inkumi ukabutangiye kugira ikigare nubwo waba uri umukristo gutyo ariko nyeka ko ntaho utabura inshuti mugendana ese wabyitwayemo gute kandi kindi abakobwa ntago byanze bikunze mujya mubura abantu bo hejuru biga amashuri yo hejuru baza inyuma akaza gutera tubwana mu wa mbere urabyibuka cyangwa mu wa kariya wa gatatu ese wabiciyemo gute gira icyo tubwira kuri ubwo buzima bwawe bwo ku ishuri uko ni iki cyaguteye kubicamo ukabivamo amahoro icya mbere wendana nabwira n'ababyeyi ko babikora urumva mbere yo kujya ku ishuri naganirijwe n'ababyeyi nizo mpungenge zo kubikirara narazibonaga ikintu nakoze ni ugukorera ku ntego nahagurutse mvuga nti ngomba kwereka ababyeyi banjye ko ntabikirara nubwo ngiye mu kigo cy'ibirara nakoreye ku ntego nyine nabona hari ukuntu ngiye gutana nkahita nibuka ya ntego nihaye ko ntagomba kubikirara nubwo ngiye mu kigo cy'ibirara rero icyo kintu cyakoze cyamfashije mu buryo bukomeye cyane kuko hari uruhari rwanjye kurusha n'undi muntu uwo ari we wese ya ku buryo niyo nisangaga natangiye kugira gutya nataga nibuka ko ngomba kugaruka ndabyibuka nanjye ngeze muri deuxième secondaire nk'uko wabivuze nagize abantu benshi bantereta urabizi nyine muri ma interna amakupure ibintu nk'ibyo ngibyo noneho haza umuhungu arantereta pe aranga afatiraho ngeze mubwiza ukuri ndamubwira ati rero icyo gihe urumva nari mpamaze umwaka maze kuba n'umustar mu kigo ko nari mbaga muri korali abantu bambona akavuga ati dore Rene w'umuririmbyi ndamubwira se koko urashaka ngo dukundane gute njyewe ndi umuririmbyi mpora hariya ku ruhimbi ndirimba bazajya bava kumbona ku ruhimbi baze bambone mfunze n'inguni nkumva nyine ni ibintu bitabaho bitanashoboka byari bigoye urumva rero nako kantu ko kuba warisanze muri iyo groupe y'abana baririmba bagaragara cyane mu rusengero hari ibintu byinshi bikulimita ntubijyemo kugira ngo usigasire na rya zina ryawe nibura umaze kubaka mu kigo ritagira uburyo ryangirikamo rero nuko nubwo buryo nabishoboye nta n'ukundi n'imana nyine ikagufasha iyo usenga buryo imana irakumva nasengesha rya ripfubuze urumva hari ikimana yagukoreye gukora mu babyeyi bawe bagutoza ibintu ya gikristo ukagenda secondaire ugifite umutima nama ukubwira nubwo waba wakoze ikibi ese rene waje kubatizwa ryane rero nanjye n'uburyo ibintu byose byambayeho byasaga n'ibintu bitangaje bitunguranye nge nabatijwe niga muri mwa mbere secondaire icyo gihe hari muri mubwije ukuri sha umva naba nkubeshye nkubwiye ngo ni igitekerezo cyanjye ngo numvise ngo nshaka ngo umwuka wera yanjeho ngo njye kubatizwa bo byari ubuzima busanzwe icyo gihe nisanze muri korali y'abantu bakuru mu rugo aho twari dutuye nisanga muri korali y'abantu bakuru baririmba na saa tanu kandi umuntu wabaga agomba kurimba saa tanu yabaga agomba kuba yarabatizwe kandi icyo gihe korali yacu nyine bari bafite ukuntu bafite ntago twari dukeneye abaririmbyi cyane
rero bambwira ko ngomba kubatizwa kugira ngo nge mbafasha kuririmba Satani. Ubwo rero mpita njya mu bitegura mu gihe gitoya ku rusengero rwacu habaye amavuna hoya amavuna yabaye twarize amezi atatu twigira umubatizo abo twiganaga bose banga kubatizwa muri iyo periode ku rusengero rwacu habatizwa njyewe n'undi mwana umwe ubu ngo asigasengera muri Zion Temple yitwa Dudu ndamusuhoje nago nzirindi zina ryo ryo twamwitaga kera nyine muri icyo gihe tukira abana ubu ngo asigasenga muri Zion Temple rero icyo gihe nabatijwe njyenyine ku rusengero abandi babyanze ariko njyewe nyine nagomba kubatizwa kugira ngo nzajye ndirimba Satani mfashe abandi twaririmbanaga rero icyo nicyo cyatumye mbatizwa nago nakubwira ngo nahise numva ngo ngize ubushake bwinshi bwo kubatizwa nabatijwe kubw'impamvu none se Ellen tujye muri icyo gikorwa wabatijwe impamvu ari korali ese nta kintu wigeze ubona muri uko kubatizwa utexpect donc ubatizwa ujya mu mazi wumvise ari bisanzwe cyam ari nge njya nisha nkavuga ngo nzongera mbatizwe kuko mu byukuri byari bisanzwe cyane ahari wenda nzongera mbatizwe kuko hari n'ikindi gihe nigeze kubitekerezaho ndavuga nti wakongera nkabatizwa ubu ngubu ko ari bwo numva nkwiriye kubatizwa nta kintu gitangaje cyambayeho muri icyo gihe cyo kubatizwa mu byukuri ahubwo ibitangaje byambayeho nyuma nkumva umwuka wera ndimo cyane ndumva nshaka gusabana cyane n'Imana ariko muri icyo gihe cyo kubatizwa Elena tubwije ukuri reka dukomeze urangije secondaire uratsinze uvuye secondaire ugiye na kaminuza ndetse utangiye na kariyeri y'ubunyamakuru ese nizembogamiza ukunze guhora nazo mu mwuga ukora ubisanishe n'ubukristo nizihe mbogamizi ukunze guhura nazo bigendeye ukuri umukristo actually wenda tutaratangira na kaminuza nkirangiza kwiga secondaire nafashe amasomo ahantu y'ibijyanye na videography natangiye editinga ipwinja no kuri kamera dakora abantu bakajya bambwira ati se umukobwa ndabyibuka n'igihe mama yigeze kumbwira ati se ko icyo gihe nari nagiye gukamera ubukwe arambwira ati se wowe koko uzajya wirirwa uhagaze hejuru y'abantu ngo uri gukamera ubona koko ibyo bintu ari ibintu bikwiriye umwana w'umukobwa abandi nabo bakaza kambwiye ati nwinjira nukomeza kujya muri iriya kariyeri uzahinduka ikirara nta muntu muzima ubamo hariya na mindiscipline gute ngiye kubwanjye nkavuze gute njyewe ndi njyewe ubwanjye abandi nabo nibo ubwabo bafite ibyo bahisemo humva nubwo mbirimo njyewe ya ntego nakubwiye kare njyewe sinzaba nk'abandi nzakora akazi nkanjye mu ndangagaciro zanjye muri discipline natojwe yanjye sinzaba nk'abandi uko byagenda kose ndabikora igihe kiragera njya kwiga muri kaminuza ni igitangazamakuru mbogamizi se nakubwira nahuye nazo ku kijyanye n'ubukristo ni cyo mbazagaho n'ubukristo sha nta kintu byabangamiye urakoze cyane ese Ellen usubije amaso inyuma ukareba aho tugeze wahereye umwana bwawe utugeza wararangije amashuri ni icyo ubona wavuga ati iki kintu ndagishimira Imana mujye Imana yagukoreye byose niki iyo utekereje usubiza amaso inyuma uvuga ati ikintu ndagishimira Imana niba wumva ari ngombwa ugisangiza abantu bagukurikiye niba wumva ari ngombwa ari icyo bakigiramo
Ibyo gushima Imana ni byinshi cyane. Ibyo gushima Imana ni byinshi, sinabona naho nabihera. Kera ntanubwo na kera cyane, n'ubu ngubu ndabizi ko byambaho. Hari igihe nabaga wenda mfite nk'akabazo runaka, nkavuga ngo ngiye gusenga Imana imfashe, ngiye gusaba Imana. Actually kwa kundi uvuga ngo Imana yarasezeranye ngo dusabe tuzahabwa ibiki n'ibiki, nkuba ngiye gusaba Imana, napfukama ntangiye gusenga, nkahita ntekereza ibintu byose Imana yankoreye, bikarangira ntasabye, ndi gushima Imana gusa n'amarira kaza, Mana urahambaye. Wagiye ugiye gusaba, wagiye ugiye gusaba ukarangira ushimye. Nagiye ngiye gusaba Imana bikarangira nshimye, n'ukuri nkahaguruka kuri ayo aho hantu ndi gusengera, mvuga nti ibyo wakoze birahagije. Ahubwo mu nzira ntaha cyangwa se mpava, nkavuga ati aka kantu ni toto, ibyo wakoze nibyo bihambaye kurenza ibi ngibi ndi kugusaba, n'ubundi reka niturize, uzabikora mu buryo bwawe, uzanyereka inzira mu buryo bwawe, ndabizi neza ko bizagenda neza. Nkumva ibyo ntibirandemesheje. Rero ikintu nashimira Imana gihambaye nuko nayimenye. Namenye ko Imana ari umubyeyi wanjye. Namenye ko Imana ari inshuti yanjye cyane. Buriya ntureba ko ufite ababyeyi? Yego ndabafite. Reba ukuntu ababyeyi bawe ari inshuti zawe, cyangwa se n'umuvandimwe wawe ari inshuti yawe. Hari ikintu wakora cyangwa ikosa ushaka gukora ntumubwire, kavuga ati noneho mama abimenye cyangwa papa abimenye, sinamukira. Ariko Imana ibibizi bya bindi byose wabahishe, ibibizi kandi gakomeza kagukunda. Amafuti yose wakoze ibiyazi kandi igakomeza ikagukunda, ikakwitaho, ikagusigasira. Hari umwigisha ku isabato yigishije ibintu byinshi, ariko hari akantu nasigaranye, ni byinshi nyine nasigaranye, ariko ako niko nshaka kubasangiza. Yaravuze ngo Yesu ni inshuti itaguhana mu byago no mu byaha. Urumva icyo kintu? No mu byaha ibiri kumwe nawe. Tekereza kuntu ushobora gufata initiative yo kujya kwiba muri ruriya rugo witwaje imbunda, kwenda ni kwa fande cyangwa n'undi muntu, ukinjiramo bishoboka ko bagukubita umuhini ugapfa wagiye kwiba. Imana ikahakurindira ukabiba cyangwa se ntunabibe, ugataha amahoro. Icyo kintu ko numva gihambaye, najyaga nibaza impamvu n'abajura bavuga ati Imana ubane nanjye. Ego bajya bavuga ngo ni gute umujura ajya kwiba ngo agase. Najyaga byumva ariko simbishyikire. Kumbe ni Imana ibana natwe mu byaha. Imana ibana natwe no mu byaha. Ibitinya ko ushobora gupfira muri kiriya cyaha ikakubura burundu. Banze imvura ibaye nyinshi, right? None se hari hari ukuntu abantu bavuga ngo Imana nahe ihurira n'icyaha, donc Imana yanga icyaha ntago ishobora kuba iri kumwe nawe mu cyaha, donc twitandukanijwe n'Imana kubw'ibyaha kubera icyaha. Ese ni gute wambwira ngo Imana noneho ijyanye nawe muri ibyo byaha kugira ngo ikurinde? Just Imana ntago igisupporting icyaha, nibyo, nta nubwo ibinejejwe n'uko icyo cyaha ugikora, kandi no kubana nawe ntago aba ari ukugira ngo ukomerezaho, ahubwo ibigira ngo iguhe amahirwe uzave muri cyacya. Ahubwo ikibitinya nuko hari ahantu wagiye kwiba bashaka kugukubita umuhini ugapfa uri muri cyacyaha ikaguhomba. Imana rero nibyo nago ikunda cyacyaha ugiye gukora, ahubwo ikunda wowe cyane. Urumva icyo kintu? Nahera kuri icyo kintu mvuga ko Imana ari urukundo, sibyo? Imana ni urukundo ruteye ubwoba, sinyashobora kubikora. Ese Ellen wabwira icyo umuntu waravuze ati ujye ujya gusaba Imana ahubwo ukabona ibyo ugomba kwishima ni byinshi? Usiko ari abantu babaho badashima Imana, abantu babaho. Ese wabwira iki nk'uwo muntu cyangwa se umutekerezaho iki nk'uwo muntu?
usibye no gushima imana umuntu w'intashima arahangayika aho abona ibintu byose ari bibi icyo bamuhaye akabona ntigikwiriye hari kindi cyari cyiza kurushaho wagombaga kumuha umuntu w'intashima w'ingayi abaho ubuzima bushaririye ubuzima bwijimye ubuzima bwo kwiminyoza bwo guhora wumva hari icyo bakwiminye nakugira inama we muntu udashima kuko ireye kwitekerezaho kabiri kuko ubuzima bubi ubayemo ni wowe buri kwangiza ariko iyo ushimye byonyine no kubyuka mu gitondo siko ari igitangaza uzigugenda ukajya kuri moto ukajya Nyarutarama ukajya hehe ukagaruka mu rugo amahoro nimugoroba uri muzima usiko ari igitangaza tekereza abantu bakoze accident muri uwo munsi ukabutarimo kandi bagendeye kuri izo moto bari bafite plan z'ubuzima bwabo bwa hazaza bafite ubushobozi wenda no kukurenza ariko ukaba wiriwe ukata umugi ukagaruka mu rugo amahoro urumva icyo kintu ikirenze ibyo ikirenze cyo ubukwiriye gushima biruseho abo bantu reka tubite indashima ni ingayi birahari byinshi by'umwihariko nani niwisubiramo uraza gusanga hari ibintu byinshi cyane imana yagukoreye byiza ari indirimbo ya ambassadors ivuga ati biriho byinshi biracyariho ibyatuma tuzi imbere y'imana dushima reka two kuba ingashya ahubwo dushime imana ndetse si n'imana gusa mugenzi wawe nawe ubuka kumushima akuze uburyo umuntu agushimye wumva umuntu ari yaza kugushima azanwe no kugushimira gusa wumva nawe hari motivation biguhaye ibintu narabikoze bifasha umuntu agarutse kunshima ni igikorwa rero kiba ari cy'ubutwari ariko buri muntu wese yakageze njya mvuga n'iby'igitekerezo cyo muri Bibiliya babandi imana yakijije 10 hagarutse umwe gushima urumva ko ni ibintu biba bitoroshye ariko wowe iyo wibutse icyo umuntu yagukoreye cyangwa se icyo imana yagukoreye ukagaruka gushima kiba ari igikorwa cy'ubutwari Eren reka ngushime reka mbonera ariko nanjye mbanze ngushime mw'abantu mwe muduteze amatwi Joshua n'umwana mwiza cyane n'umwana mwiza wenda ashaka ko ari ubwa mbere abyumvishe ariko ubwo tuvuze ku kintu cyo gushima reka mushimire kuri kamera yumva twigeze guhurira ahantu kandi nibwo twari twahuriye bwa mbere turi muri shooting y'indirimbo yaramfashije mu buryo bushoboka hari udukoresho naburaga aramfasha nese mbona mufitiye umwenda nese niyumvamo ko mufitiye umwenda nanjye wenda hari igihe ngomba kumusupportinga nkamufasha mu bintu runaka keneye rero warakoze cyane kandi ukomerezaho ndabizi ko utabyitayeho ariko njye nabyitayeho kandi cyane ndagushimiye ukomerezaho kugira umutima mwiza no gufasha abandi urakoze cyane mbuze icyo mvuga kuko ntunguye ariko nawe Imana iguhe umugisha kandi nawe ngushimira wakoze cyane kuba watwitabye nibutse abadukurikiye ku kiganiro ari cyo Imana yadukoreye mwumvise byinshi ndetse byinshi cyane ndetse yagezeho anavuga ati ko atanabyibuka iby'Imana yamukoreye ni byinshi ariko mu ijambo rimwe yavuze ati kuba nkihumeka kuba nyiriho kuba naramenye Imana ni ikintu nshimira Imana Eren reka mushime cyane ariko turangiza ugiye kugira icyo ubwira abari bagukurikiye cyo wumva wababwira iyo ngiye kugira icyo mvuga igihe cyose mba numva navuga urukundo Joshua urukundo ni rwiza urukundo ruranezeza kandi kugira ubuntu dufite cyane yitwa ibambe riri hejuru y'impuhwe y'ubuntu y'iki riri hejuru kugira ibambe hari umuntu wambwiye ati tekereza kubona umwana ari kwivuruguta mu byondo warangiza we wambaye neza usa neza ariko ukabona ko muri iriya byondo ari kwivurugutamo bishobora kumutera ibibazo by'uburwayi n'iki ukamusanga ukamukura muri bya byondo ukamwiyegamiza wenda niba kari gutitira ukagafubika gasa nabi bya byondo byose kakabigusiga
nibambe kakana ubukagira ibambe kugira urukundo kugira impuhwe kugira kumva ufite inshingano zo kugira ufasha bikubeho ndakubwiza ukuri ibyo bintu nubikora uzabaho mwisi unezerewe kandi uzabaho mwisi ufite namahirwe n'imigisha niba udafite icyuho umuntu nibura muhe amatwi muhe attention umwumve mu gihe afite ibibazo niba udafite amafaranga yo kumuhanga agiye kurya nibura mwumve ntumukine kumubyimba nibura mwakiriza inseko nziza abone ko atirengagizwe nibura ufite ibintu byinshi muri wowe ushaka gufashisha umuntu niba ufite ibiro bibiri by'isukari nibura muhirobora muhirobo wendo umunsi anwe igikoma kirimo isukari cyangwa se icyayi ubuntu ni impano y'Imana kandi cyo dusabye Imana irakiduha nange ndabisabira igihe cyose kugira ngo mpe umutima w'ubuntu ngire nibura umuntu ntuma yaseka nkamara nata ngo tuma umuntu aseka yego mbe natuma mbe nagira umuntu ntuma aseka kandi ibyo bitanga amahoro bitanga umugisha ikiganza gitanga ntikijya kibura ibyo cyakira igihe cyose Imana iblessinga umuntu utanga urakoze cyane uti tuma umuntu aseka Imana izayo tubashishe reka ngushimire cyane wakoze kubwo kuduha igihe ngo tuganire nawe ndizera ko nitwongera gushaka tuzakubona ndahari cyane rwose urakoze cyane ikiganiro ni icyo Imana icyo Imana yankoreye gica kuri channel ya Blessed Hope Message nkuko musanzwe mubizi twongera twibutsa abantu gu subscribing kugira ngo bajye badukurikirana mukomeze kugira ibihe byiza yego murakoze nawe